nigasopa mu izina ryande rya Yesu. Ntabwo ugomba guhora ubabaye. Oya, noneho rero uyu munsi Imana irakubohora, igukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya saratore. Mwereze high five umubwire ngo Imana ikubohoranye n'umuryango wawe. Imana ikubohoranye n'umuryango wawe. Imana ikubohoranye n'urugo rwawe. Imana ikubohoye. Hora babasata. Uyu ni umugabo n'umugore. Murimo murabareba. Ariko nubwo ari umugabo n'umugore, ni urugero, ntabwo ari umugabo we mwihangana. Uyu ni umugabo n'umugore we. Sutama hano. Uyu ni umugabo n'umugore. Ariko uyu mugabo n'umugore ntibafite amahoro mu rugo. Bahora mu ntambara zidashira, bahora mu ntonganya. Ariko uyu mudamu aratwite. Aho kugira ngo amuhe amahoro, intambara n'akarande ziracyabakurikirana. Ni nayo mpamvu n'umwana bazabyara azaza afite igikomere cy'akarande igikurikirana umuryango wawe. Umwana aravutse, haguruka. Dore aravutse, rekana amaboko yawe. Ariko avukanye ibicaniro bimukurikirana. Uku niko wavutse. Waravutse ariko ibicaniro biragukurikirana, nta hantu ushobora kugera uretse Imana yonyine yakubohora muri uyu mugoroba. Uyu mwana arakuze ariko akuranye ibicaniro. Igihe cyo kujya ku ishuri kigize gute? Kirageze. Hera hari ujya ku ishuri. Murareba hano ku ishuri. Rufata gucyo gwerekana. Aje kwiga primaire. Ariko nubwo aje kwiga ibicaniro biri kumwe nawe cyamba yarabisize. Yiga primaire ariko ibicaniro bimugwanya biracyamuriho. Kubura ubwenge, kugwaragurika, kuba umusazi, kunanirana. Ibicaniro yakuye mu nda ya mama we biracyakurikirana uyu mwana. Avuye primaire ngwino egera hino. Ifata nugo ngugo. Agiye hehe? Nibicaniro baracyagira gute? Ngira uwo muntu muri Kongo erega ibicaniro biracyagukurikirana, uyu mugoroba ugomba kubyikuraho. Biracyakurikirana umuryango wawe. Ni karande n'uruhererekane. Uyu mugoroba turakata network ituma ukomeza kuba mu rugo buzima bubi. Umwana agiye secondaire ariko ibicaniro biracyagize gute? Uyu ni wowe warize nkuko abandi wiga secondaire, va primaire ugira ngo biranga, gera secondaire birakomeza biragucanga. Uyu ni wowe rimwe na rimwe amashuri urayacikisha, aho gukomeza biribroka birahagarara. Igicaniro gituruka ku muryango kiracyagize gute? Kiracyakuziritse. Komeza ugende. Agiye university, komeza wicara ngo. Ibicaniro biracyagize gute? Biracyamukurikira. Barizo umuntu muri Kongo ntambara gureba zigikukurikira. Uracuruza ugahomba, washaka rugasenyuka, abana bawe bakabura ubwenge, wadepoza bikanga. Ibicaniro biracyagukurikirana. By force, by power, uyu mugoroba bigomba kurekura ubuzima bwawe. Uyu mwana ageze kaminuza ariko ibicaniro biracyamukurikira. Uyu mwana azaba hati. Kaminuza nicyo gihe cyiza cyo gushaka akazi, nicyo gihe cyiza cyo gushaka ubuzima, nicyo gihe amaso batangiye guhumuka, inzozi zawe utangira kuzishyira mu bikorwa. Uvuga ngo ubu ngiye gushaka, uvuga ngo ngiye kubaka, uvuga ngo ngiye gucuruza, uvuga ngo nzaba umuntu ukomeye, uvuga ngo nzabona perime, uvuga ngo nzatera imbere. Utangiye
gushyira inzozi zawe mu bikorwa. Genda ujye gushaka akazi. Agiye gushaka iki? Ariko ibicaniro biracyagize akazi abakabonye, ariko ibicaniro ntibimwemerera kukagumaho ukwezi. Akora ukwezi kumwe, ukwezi kwa kabiri bataramuhemba bati twabonye undi turakwirukanye. Ibicaniro biracyamukurikira, abihereye mu nda ya mama we, abyiganya amashuri, arize bishuye minerivare avuga ngo nzaba umuntu udasanzwe. None ibicaniro biracyagize gute? Cyamukurikira. Agiye gushaka akazi, ariko ibicaniro ari nabyo. Murimo murareba baragazi wabo ziri kumubwira iterega ntawe iwanyu wakoze, ntawe iwanyu wateye imbere, ntawe iwanyu wize amashuri ngo akore, waraducitse uriga ariko ntabwo uzabona akazi. Hari abantu birirwa bakugize igitaramo muri karitsiye bavuga ngo ufite diplome ko wize amashuri akumariye iki, kandi koko nawe wasubiza amaso inyuma ugasanga ntaca akumariye. Uyu mwana yari umuhanga mu ishuri, ariko ibicaniro by'iwabo abaswa babonye akazi, ariko ibicaniro ntibimwemerera kubona akazi. Genda na hariya akazi abonye byanze, aravuga ati ntazasaza gutya, reka nshobore nshaka umugabo. Ariko agiye kurambagizwa, ariko ibicaniro biracyagize gute? Aha nicyagiye umusore agutereta mukamara n'imyaka 5, mu mwaka wa 6 ati nabivemo nabonye undi ukuruta. Kagenda atanavuze. Byagenze gute? Satarega ibicaniro by'iwanyu ntabwo bikwemerera gushaka. Turagusengera ibicaniro bimuveho mu izina ryanjye. Tera Steven na Saibenefas. Humura Yesu arakubohora wirira. Tuvuge ngo ibi bicaniro biragenda mu izina rya Yesu. Protokole mumufate mumuturishe. Turamusengera Imana. Humura Yesu aragutabara. Mumuturishe mumuzane intebe yicare hariya. Bwira umuntu muri Kongo ibicaniro birakureka. Uyu mugoroba ibicaniro birakureka. Repara staibone sansema takida. Hezini witambize geria fas. Handeibo tegi. Zeni veria mariatik. Gicaniro cha mariage kiranga arimo ararambagizwa. Erekana y'amaboko ariko sha. Ariko ibicaniro biracyagize gute? Barizo umuntu ngo nta bicaniro ureba bikuriho. Ibyo bicaniro birakuvaho. Ibyo bicaniro by'abarozi, ibyo bicaniro by'abapfumu, ibyafatiriye abana bawe, ibyafatiriye umugabo wawe, ibidashaka gukora akazi birakureka mu izina rya mama wawe. Ntibizagukurikire mu izina rya Yesu. Ibyakurikiye aho uvuka ntibizagukurikire. Mastaibo desta eneta do pesti hala lo destia andati do peke hazana sonsia hala maria saigi mana we kena sansope. Amena. Gabanya gato kuri volume twumvika. Uyu ni wowe. Abakobwa muri hano muzamura ibiganza byabo. Ndategeka ibicaniro bidashaka ko mwubaka uyu munsi bigomba gupfa. Mugomba kubaka mu izina rya Yesu. Ndahamagara igicaniro cy'umwuka wera gitwike ibicaniro byose by'abarozi. Kerie boria fas. Ibicaniro byose bikuriho uyu mugoroba bikuveho. Vuga ngo wabicaniro wenda guhaze, wabicaniro wenda guhaze, wabicaniro wenda kurambiwe. Haguruka utere haleluya. Tuzimana irari byirangije ma. Pesti ya dobe. Judith ajya kwira. Hari ibicaniro Imana irangije. Protokole mu mutwara.
hari ibicaniro Imana irangije muri famiye, tuzi umutima wawe. Hari ibicaniro Imana irangije mu bana bawe, hari ibicaniro Imana irangije mu muryango. Watera haleluya. Haguruka utere haleluya. Hasadi tetekete Beniyasta. Vuga ngo sinshaka ibi bicaniro ko binkomezaho. Ibicaniro birambigwe, izo mbaraga zirambigwe, turazihaye. Ibicaniro bya kanseri, ibicaniro bya kanseri mu muryango turabyirukana. Ibicaniro by'uburwayi ndabyirukana. Ibicaniro by'amadeni ndabyirukana. Ibicaniro by'ubugumba ndabyirukana. Haguruka utere haleluya. Pesa Kenisa minigo hedetize mai. Uyu mugoroba ugiye kubohoka. Aho murozi yagushize turagukurayo, aho abapfumu bagushize uravayo. Ibyo bakoreye abana bawe bararekura, ibyo bakoreye umugabo wawe rato lestansoma heditome. Makambingu isem Mumami, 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 tutamba. Makambingu isem Mumami, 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 mumasengesho niho biraza. Mumami, tutamba. Makambingu isem Mani guhumugisha. Vuga ngo wabicaniro wendekura, wambaraga wendekura, wamadeni werekura, wanyatsi werekura. Hari ibyadufashe mushumba, hari ibyakurikiranye abana bacu, hari ibyakurikiranye abana bacu. Uyu mugoroba birarekura. Makambingu isem Lebrades Rema yabo bose rebote kerema. Milima, Milima, tutapa. Dove sta semeria? Makambingu isem Mukanya tugiye gusenga. Buri ngwara yose yagendereraga umuryango wawe, uyu mugoroba turayiha gasopo. Buri murozi wakuroze, uyu mugoroba ni gasopo. Ayayayayayaya, ni gasopo mu izina ryande rya Yesu. Ntabwo ugomba guhora ubabaye. Oya, hari ibyo tuhaze uyu mugoroba. Makambingu isem Mani bahumugisha. Murareba uyu mwana harajya kurambagizwa bikanga. Si ukubera ko ari umukobwa mubi, ahubwo ni ibicaniro byaturutse akomoka bikigize gute, bikimukurikiranye. Yarize azi Icyongereza, azi Igifaransa, atondekanye indimi zose, ariko karande ziracyakurikiranye uyu mwana. Thank you, Father. Thank you, Holy Ghost. Umva, uyu mwana ageze igihe cyo kubenguka, ashaka kubaka urugo, ko niyagerageje kubaka ntibikunda. Bantu bagiye kubohoka, bagiye kubona Imana. Thank you, Lord. Uyu mwana agize umugisha, agize umugisha. Tuvuge agiye kubaka. Mwino papa, simbuka wowe.
kandi Imana izakugira umuntu udasanzwe muri famille. Uzakomera wowe, uzakorera Imana. Agize umugisha, agize gute? Arubatse. Mufata ukuboko. Nubwo yubatse, za karande zose yazinyuzemo aracyazifite, na bya bicaniro by'iwe baracyagize gute? Aracyabifite. None agize umugisha, abonye umugabo kubera karande y'iwabo. Umugabo bamara n'imyaka 3, amaze kumubyaza abana bangahe? Akamubwira toya, ndabona tutagikwiranye, ndabona ufite abazimu, singikwemeye, subira iwanyu. Aramwanze kubera iki? Ibicaniro biracyagize gute? Suko ari mubi, yagerageje uburyo bwose yakubaka, ariko ibicaniro bigize gute? Murebane umubwire uti iki gicaniro kikuveho mu izina rya Yesu. Karabush Sivergere. Umva, ibicaniro aragerageje ibintu byose, ibicaniro by'inkomoko biracyamukurikirana. Genda ufata urundi rupapuro hari. Ahanditswe ngo iki? Erekana amasaziro wakuriye mu bicumbi bibi, ubyigiramo, ubishingirirwamo, none ugiye no kubisaziramo. Ntabwo bikunda uyu munsi. Uyu munsi ntabwo bikunda. Uyu munsi ntabwo bikunda. Uyu munsi. Jeremiah chapter 40. Jeremiah. Soma Yeremia ibice 40 umurongo wa 4 verse 4. Jeremiah. Yeremiya ibice 40 umurongo wa 4. Uyu mugoroba Imana igiye kugukorera surprise. Hari ibicaniro bigiye kukuva. Tusome mu izina rya Yesu. Aha. Yeremiya ibice 40 ku murongo wa 4. Aha. Noneho rero uyu munsi ndakubohora. Noneho rero uyu munsi Imana igiye kukubohora. Wahaguruka ugatera haleluya. Haleluya. Yeah! Tirabo. Noneho rero uyu munsi ndakubohora. Ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe, iri ku maboko. Iyicarire, haguruka utere haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Yego. Umva, genda nawe wicare. Noneho rero umva, noneho rero uyu munsi ndakubohora. Imana irakubohora, igukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya saratore. Muhereze high five, umubwire ngo Imana ikubohoranye n'umuryango wawe. Imana ikubohoranye n'umuryango wawe. Imana ikubohoranye n'urugo rwawe. Imana ikubohoye. Hora baba sata. Muhereze high five, umubwire ngo Imana irakubohoye. Irakubohoye mama. Yes, arakubohoye mama.